ci jese nibga thavara ningoga Mutagatifu, amina. Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kuwa mbere, tariki ya 19, ukwezi kwa kabiri, 2024. Turahimbaza Mutagatifu Gabini. Abizihiza umutagatifu, mbifurije umunsi mwiza. Ndabifuriza kandi icyumweru cyiza. Muzahaye muronke, munezerwe. Kandi Imana y'amahoro igendane namwe. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'Abalevi mutwe wa 19 murongo wa 2 kugeza kwa 2 no murongo wa 11 kugeza kuri 18. Uhoraho abwira Musa ati dore ibyo uzamenyesha Abayisraheli. Muzabe intungane kuko jyewe Uhoraho Imana yanyu ndi intungane. Ntuzibe mugenzi wawe. Ntuzamure cyangwa umuhende ubwenge. Ntuzorahire izina ryanjye mu binyoma, kuko waba usuzuguye izina ry'Imana yawe. Ndi Uhoraho. Ntuzariganye mugenzi wawe cyangwa umwibe. Igihembo azaba yakoreye, ntuzakirara mutakimuhaye. Ntuzatuke igipfamatwi cyangwa ngo ushyire umutego imbere y'impumyi. Nugenza utyo, uzaba wubashye Imana yawe. Ndi Uhoraho. Nimuca imanza, nimukaziyobye ngo mubere umukene cyangwa umukire, ahubwo mujye mukiranura bagenzi banyu mukurikije ubutabera. Uzirinde gusebya umuryango uvukamo, kandi ntuzashinje mugenzi wawe icyaha cyamucisha umutwe. Ndi Uhoraho. Ntuzagirire umutima mubi umuvandimwe wawe, ariko mugenzi wawe nacumura, ntuzatinye kumuhana, kugira ngo hato atazavaho gupfana. Uzirinde kwihorera no kugirira inzika abo mu muryango wawe, ahubwo uzakunde mugenzi wawe nka wowe ubwawe. Ndi Uhoraho. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bavandimwe, igitabo cy'Umulevi kiradutekerereza urutonde rw'ibintu byinshi byatuma turi intungane. Muri iki gihe uzumva abantu barihaye ubutungane. Ndi intumwa y'Imana, ndi umukozi w'Imana, ndi mbese abantu bihaye amatitire. Ariko ntabwo ari twe dukwiye kwiha amatitire, ahubwo ni abantu bakwiye kutureba bakavuga bati uriya muntu akorera Imana, uriya muntu ni intumwa y'Imana, uriya muntu yihaye Imana, uriya muntu ni igikoresho cy'Imana. Twebwe rero turabyiyita, kandi nta nubwo biba bitubereye. Ariko wareba ibyo dukora, wareba ibyo tuvuga, wareba ibyo twambara, wareba ibyo turya n'aho tugenda, ukibaza iyo Mana dukorera bikagushobera. Mube intungane nk'uko So wo mu ijuru ari intungane. Ariko se iyo urebye mu rugo rwawe, umugabo unyumva usanga uri intungane, mugore unyumva usanga uri intungane, mujene se unyumva. Iyo urebye ibiri mu matwi yawe, ukareba gahunda zawe, ukareba aho ugenda, ukareba aho mugenda, abo mugendana, ubona uri intungane. Ubu rwose abantu bose benshi bihijuru hejuru, ariko naryo bazajyamo kuko ijuru ntabwo ari kado Imana izatujugunyira izaduha. Oya, ijuru turarikorera Imana, birumvikana iduhera imbaraga, ariko ntabwo ijuru rizakwituraho ntacyo ukora. N'abasinzi baririmba ko bazajya mu ijuru, n'abapfumu baririmba ko bazajya mu ijuru. Umupfumu araguhanurira iyo umusaba avuga ati Imana, Imana yarankurikiye, imumurikira iki ko ntayagira. Bavandimwe rero,
mureke dukorere ijuru bigishoboka tubintungane iki gitabo cy'umurage byatutekerereza iyo tugomba kuba kutarenganya umukire cyangwa umukene kutajya mu ngeso mbi kutariganya bagenzi bacu murebe imanza z'amahugu ziriho mu bacamanza hari igihe njye nakira ibibazo abantu baje kumbwira ati barandenganije hari abajyanwa muri gereza kubera ko barenganije hari abantu barya ruswa leta yacu yirirwa ituza kurya ruswa ariko hari abakiyirya wasanga nawe urimo ukayirya mu bwenge nyine ku buryo nta muntu wabimenya ariko ukayirya hari umunsi izagucurangura umuntu akabaho yanga undi ukirabo gacya agasenga akajya mu rusengero ariko yavayo agakomeza kwanga undi hari umuntu uherutse kuza kundeba umwe mu uwo bashakanye yirirwa mu rusengero ni umudiyakoni ariko yuzuye dayimoni kuko nta kintu kimwe akora mu rugo rwe ntahira abana nta nshingano n'imwe z'umubyeyi yuzuza ariko ni umudiyakoni bavandimwe ese amasengesho tuvuga ataduhindura atumariye iki hari abantu benshi bajya mu makorari bakaririmba bagatendereza bakazamura ibiganza ariko ibyo biganza byaraye bikorakora abagore cyangwa abagabo b'abandi ntabwo ari ubwo butungane Imana ishaka hari ubuhamya nzi umugabo n'umugore bagabanye inzu muravuga ati wowe dore ibyumba byawe na saro yawe uzajya wakiramo abantu ati dore nawe ibyumba byawe uzajya wakiramo abantu cyangwa wakira abashyitsi dore na saro yawe buri wese akagira agakono ke n'umukozi we kandi babana mu nzu kandi bajya gusenga dusigaye tubona ibintu biteye ubwoba ubunebwe abantu batagira icyo bakora kandi sasita zagera bagahita baza bakishyira ku meza ni nabo barura mbere Kristo Yesu akuzwe nibo barura mbere babandi b'abanebwe bahabyutse baryamye bakajya kuri telefoni bagacatinga bakajya kuri Facebook hari n'abirirwa bakorera ubujura kuri telefoni kubera iki kuko nta kindi bakora rero tube intungane ntuzasebye umuvandimwe Mane tubabarire kuko biratworohera gusebya abandi biratworohera kubavuga nabi biratworohera kubona ibyaha byabo kubona ukuntu bakabije nubwo n'abandi mubi ariko sinageza ahakanaka muvandimwe ntugasebye umuvandimwe ahubwo musabire ntukacishe mugenzi wawe umutwe ubona uhoraho ubivuze uhoraho akonye ngo ntuzagire umutima mubi ushobora kuba utica ariko ufite umutima mubi ushobora kuba usenga ariko ufite umutima mubi bavandimwe mureke twese twisubireho twambare ibigunira muri iki gihe cy'igisibo duhinduke kandi Imana yo Imana y'imbabazi turazirikana Zaburi ya 18 amagambo yawe nyagasani aturuka kuri Uhoraho kandi agatanga ubugingo ubwo bugingo Imana yarabukuzigamiye ariko nawe ugomba kubigiramo uruhare Ivanjili ntagatifu yo turayisanga kwa Matayo umutwe 25 umurongo 31 kugeza kuri 46 Yesu yabwiraga abigishwa be ibyihindukira rye agira ati igihe umwana w'umuntu azaza yuje ikuzo ashagawe n'abamarayika bose ubwo azicara ku ntebe y'ikuzo ibihugu byose bizakoranyirizwe imbere ye maze atandukanye abantu nk'uko umushumba asobanura intama n'ihene azashyira intama iburyo bwe n'ihene ibumoso nuko rero umwami azabwira abari iburyo bwe
ati nimuze abahawe umugisha na data muhabwe ingoma mwateguriwe kufisi ikiremwa kuko nashonje mukamfungurira nagize inyota mu mico kunywa naje ndi umugenzi muranshumbikira nari nambaye ubusa muranyambika nari indwaye muransura nari imbohe muza kundeba nuko intungane zizamusubize ziti nyagasani twakubonye ryari ushonje turagucumbikira twakubonye ryari ushonje maze turagufungurira ufite inyota tuguha icyo kunywa uri umugenzi turagucumbikira wambaye ubusa turakwambika urwaye si cyangwa uri imbohe tuza kukureba nuko umwami azabasubiza ati ndababwira ukuri ibyo mwagiriye umwe muri abo bavandimwe banjye baciye bugufi nige mwabaga mubigiriye hanyuma azabwiye n'abimumoso ati nimwumve iruhande mwabivumiye mwe mujye mu muriro w'iteka wagenewe sekibi n'abamarayika be kuko nashonje nimwafungurira nagize inyota nimwama icyo kunywa naje ndi umugenzi nimwacumbikira nari nambaye ubusa nimwanyambika nari indwaye cyangwa ndi imbohe nimwansura nuko abo nabo bazamubaze bati nyagasani twakubonye ryari ushonje cyangwa ufite inyota uri umugenzi cyangwa wambaye ubusa urwaye cyangwa uri imbohe ntitwagufasha nuko azabasubiza ati ndababwira ukuri ibyo mutagira umwe muri aba baciye bugufi nige mutabigiriye maze abo bazajye mu babare bw'iteka nayo intungane zijye mu bugingo bw'iteka n'imivanjiri ntagatifu bavandimwe navuga ngo kuri iyi si turi muri stage iyo ufite uri responsable abantu ba mbere bakora akazi neza ni aba stagiaire ni abantu bitwararika bakagira ikinyabupfura bagakora akazi neza ariko iyo bamaze kubona akazi batangira kubona gukora nk'abakabuzi rero kuri iyi si Yesu yaduhaye ahantu dushobora gukorera ubutumwa tukitagatifuza ni ku bakene kandi abakene bafite amasura menshi nari nshonje urapfungurira ese wowe n'abantu bangahe ujya ukagurira ese iyo uhembwe ujya wibuka ifunguro ry'umushonje ese muri purani zawe hari igihe ujya utekereza uti hari umwenda utarya cyangwa urya indyo ituzuye nari nshonje murangaburira nari nambaye ubusa muranyambika hari abavandimwe bo muri famiye sipasi baretse kuza kumusura banzanira imyenda y'abakene bavandimwe muzarebe ukuntu tugura imyenda umuntu akagura imyenda uko ahenga akagura umwenda uko ahenga akagura umwenda uko ahenga akagura umwenda iyo azambara n'iyo atazambara imyenda ubitse utazambara uzayikoresha iki ese uzi ko hari abantu batagira n'ishuka yo kuryamaho twebwe dukora mu banyeshuri hari igihe tujya twakira abanyeshuri b'abakene umunyeshuri akaza nta n'ishuka afite hari uwigeze kuza ku ishuri ryanjye adafite ikanzu y'ijoro ndamubwira se uzajya wambara iki nijoro ko ndeba nta kintu wazanye arambwira ati nta kibazo ariko mfite imyenda najyaga nyambara mu rugo nzajya nyambara nijoro kuko ubu sinzongera kuyambara nzaba nambaye iniforume bavandimwe yeza ati nari nambaye ubusa uranyambika ubu turimo kwitegura pasika watangiye gutekereza ibyo uzambara ukambara ku musatsi ukasiga inzara ukambara inkweto ugakora ibintu byose bishoboka kugira ngo uzabe koko wasirimutse kandi hari n'abambara umwenda umwe bakawujugunya hari umukene ukubwira ngo nyambika uraba wambitse Yesu nari ndwaye munza kunsura ese ujya mu bitaro utagiye gusura abantu bawe
ugiye gusura abantu ba Yezu barimo babuza babasura. Ese burya muziko hari abantu barwaza abantu ku bitaro bakazabura icyo bishyura bakaguma ku bitaro kuko ntacyo bishyura kuzageza igihe bazishyurira. Uzi ko hari abantu bahamara n'amezi 2, 3, 4, 5 n'umwaka barafashwe bugwate kuko babuze icyo bishyura. Ibyo byose tujye tubyibuka. Nari muri gereza uza kunsura bavandimwe, hari igihe abantu bose bari muri gereza tubacira urubanza rwo gupfa, twigize abacamanza ku ngufu. Ariko burya iyo utaragira uwawe ufunze ugira ngo abafunze bose ni abanyabyaha. Tubasabire abo bantu tunabagereho kuko Yesu arabidusabye. Na wa munyabyaha yagakeneye gusurwa akerekwa impuhwe z'Imana byazamufasha guhura n'Imana. Buri wese rero arebe nari nabuze aho mba urancumbikira, wenda ufite inzu nziza ariko nta wigera burya agaciro k'inzu ukabwirwa n'abahagera. None se ufite inzu nziza nta muntu uza kugusura, ubundi biyikumara iki kuba uyifite? Ariko buriya wakiriye abantu neza ugacumbikira abantu. Tujya tugira nk'imyiherero y'urubyiruko, urubyiruko muri forum, ugasanga turasaba abakristu mucumbikira abantu. Hari abantu benshi babonye umugisha kuko bacumbikiye urubyiruko cyangwa abandi bantu bose batagira icyo babitura. Bavandimwe, niba rero ibyo byose utarabikoze umeze nka wa wundi uzagira ubumoso bwa Yezu, ubumoso bw'umwami, kuko azavangura intama n'ihene maze ugacirwaho iteka. Kuko utagize impuhwe, ntugire umutima, ntugire icyo ukora, ntukunde. Ingaruka zo kudakunda ni ugupfa. Dusabe Nyagasani aduhe imbaraga. Ari abari bakoze neza ari n'abakoze nabi bose babwiye Nyagasani bati twakubonye he? Yesu ati wa wundi uciye bugufi mutabonye cyangwa mwabonye burya yari jyewe. Reka Yesu tumusabe aduha amaso abona abandi. Ndakwifuriza ibyiza byose, ndakwifuriza umugisha w'Imana urakabaho. Izina ry'Imana Data na Mwana Naho mutagatifu. Amina.